Ekipe ya Rayon Sport ishyize ibanga hanze none ahangaha rigiye hanze, cyane ko ari ubwa mbere Rayon Sport ikoze ibintu bikarinda ubwo bigera hanze bikiri ibanga. Ibrahim Jingaley ni umukinnyi ukomeye cyane. Ninde? Kuki Murera ariyo yahisemo kumukinisha kandi afite imyaka 19 gusa? Ninde uzahindura amateka hagati mu kibuga cya Rayon Sport? Hari byinshi abantu benshi batazi kuri uyu musore ukomoka muri Niger. Muri iyi video rero tugiye gusesengura amateka ye, uburyo akina, impamvu yatumye asinyishwa, ndetse n'icyo abafana ba Gikundiro benshi batekereza kuri uyu mukino. Impamvu yatumye asinyishwa ndetse n'icyo abafana ba Gikundiro bakwiriye kumwitegaho. Reba rero guhera kuva kuri uyu munota ugeze ku munota wa nyuma kugira ngo utaza kubura ku makuru yose ari kuvugwa kugeza ubu ngubu kuri ekipe ya Rayon Sport. Ubundi mu gihe Rayon Sport ikomeje kwiyubaka yitegura umwaka mushya w'imikino, inkuru ikomeje kuvugisha benshi muri uyu mugoroba niyo umusore ukiri mutoya ukomoka muri Niger witwa Ibrahim Jingaley wamaze kwinjira muri ekipe ya Gikundiro kugeza ubu ngubu. Nubwo izina rye ritari rizwi cyane mu Rwanda, amakuru ava muri Niger agaragaza ko uyu musore ari umwe mu bakinnyi bakurikiwe cyane kubera impano ye idasanzwe kandi akiri muto. Ibi rero byatumye Rayon Sport ifata icyemezo cyo kumwegukana hakiri kare mbere y'uko andi makipe yose atangira kumwifuza. Ubundi Ibrahim Jingaley ukomeje kuvugisha abantu benshi ninde? Ni muntu ki? Ibrahim Jingaley ni umukinnyi wo hagati mu kibuga ukomoka muri Niger, afite imyaka 19 gusa. Ibi bivuze ko agifite imyaka myinshi yo gukura ndetse no kurushaho kwigaragaza mu kibuga. Mbere yo kuza muri ekipe ya Rayon Sport, yakiniraga ikipe ya US Gendarmerie, imwe mu makipe rero azwi aho muri Niger. Muri iyi kipe yagaragaje ubuhanga bwatumye yitabwaho ndetse akitabwaho n'abashinzwe gushaka abakinnyi, abascout ba ekipe ya Rayon Sport. Ubundi se akina ate? Jingaley ni umwe mu bakinnyi ushobora gukina nka nimero 6 cyangwa se umukinnyi urinda ubwugarizi. Akina kandi nanone nka nimero 8, umukinnyi uhuza ubwugarizi ndetse n'ubusatirizi. Azwiho guca ku ruhande ndetse no kuyobora imipira neza, gukoresha amaguru yombi, gutanga imipira ifungura ubwugarizi, kudacika intege mu kibuga, gukina afite icyizere n'ubutwari kuko akiri muto. Azi kandi gusoma umukino mbere y'umukino ndetse na mbere y'uko umupira umugeraho. Ni umwe mu bakinnyi bashobora gutuma ikipe igenzura umukino hagati mu kibuga, ari naho itsinzi nyinshi zitangirira. None se kubera iki ekipe ya Rayon Sport yamuhisemo? Mu myaka ishize abafana ba Rayon Sport ndetse n'abakunzi bayo bakomeje gusaba ubuyobozi kuzana abakinnyi bato ndetse n'abafite ejo hazaza, aho basaba kugendera gusa ku bakinnyi bafite amazina bakaba babyihoreye. Ibrahim Jingaley rero ni umwe mu bakinnyi bato kubera ko afite imyaka 19 yonyine, bivuze ko ashobora kumara imyaka myinshi afasha ikipe akanazamura agaciro ke ku isoko mpuzamahanga. Ni uburyo Rayon Sport ishaka kubaka ikipe izahatanira ibikombe no gutegura ejo hazaza. None se yaba azamenyera ruhago nyarwanda cyane ko atahamenyereye? Iki ni ikibazo benshi bakomeje kwibaza. Kuva muri Niger akaza muri shampiyona y'u Rwanda hano i Kigali ntabwo ari ibintu byoroshye. Azahuza uburyo bushya ndetse n'ubwo gukina, abafana bafite igitutu kinini cyane ndetse n'amarushanwa akomeye. Ariko kandi nimba azahabwa umwanya wo kwigaragaza no kumenyera muri bagenzi be, ashobora kuzahinduka mbese umwe mu bakinnyi bazaba inkingi za mwamba muri Rayon Sport. Abafana ba Murera bifuza kubona umukinnyi uha ituze hagati mu kibuga, ushobora gutsinda ndetse no gutanga imipira yavamo ibitego, uharanira buri mupira kuwugeraho ndetse akawubyaza umusaruro, ufasha ikipe gutsinda imikino ikomeye. Niba rero Ibrahim Jingaley azuzuza ibi byifuzo, ashobora kuza kwigarurira imitima y'abafana mu gihe gitoya. Rero kuzana Ibrahim Jingaley ni ikimenyetso cy'uko Rayon Sport ishaka kubaka ikipe ihamye kandi ifite ejo hazaza. Nubwo akiri muto, afite amahirwe yo kwandika amateka muri Murera nimba rero akomeje gukora cyane kandi agakora neza kandi agahabwa umwanya wo kwigaragaza. None se wowe tukiri kumwe kugeza ubu, urabona Ibrahim Jingaley azaba umwe mu bakinnyi beza Rayon Sport izagira muri uyu mwaka w'imikino? Andika muri comment igitekerezo cyawe, kandi nimba ukunda umupira w'amaguru yizewe, cyane cyane Rayon Sport n'umupira w'amaguru muri rusange, kanda subscribe kugira ngo utazajya ucikanwa n'izindi nkuru zinyura hano. zibanda ku za siporo. Ntugende kandi udakanze like kugira ngo ujye ubona izindi videwo zanjye nazo zivuga ubusesenguzi.